Dr Tuyizere Aloys ndi umuganga nkora ku bitaro bya Kaminuza y'u Rwanda Ibitare CHUB muri serivisi ya medicine interne cyangwa se indwara z'umubiri. Nkaba nkora mu gashami gashamikiye kuri medicine interne bita endocrinology. Endocrinology ni agashami gashyashya hano kuri CHUB ariko gasanzwe mu gihugu kita ku ndwara ya diabete ndetse n'indwara zifata imisemburo mu mubiri. Diabete ni indwara yugarije isi iri gufata abantu benshi bitewe n'imihindagurikire y'ikirere n'izindi mpamvu zindi, kandi iyo ititaho neza ishobora gutwara ubuzima bw'abantu ndetse cyangwa se ikabasigira ubumuga. Kuyitaho rero hakiri kare kandi ku buryo bwiza bituma umuntu uyifite agira ubuzima bwiza. Akaba rero ariyo ntego yacu dufite. Diabete, usibye diabete gusa, navuze ko hari indwara zindi zifata n'indi misemburo mu mubiri. Hari nk'urugingo bita thyroïde, ni urugingo inyama iba mu ijosi. Hari imisemburo ikora iyo yabaye myinshi cyangwa se n'icyari ushobora gutera ibibazo, ndetse nayo ubwayo hari igihe urwo rugingo rubasha kubyimba rugatera bita umwingo. Abantu benshi babaza umwingo, ibyo nabyo tubasha gufasha abafite ubwo burwayi. Indi misemburo ishaka guteza ikibazo mu mubiri w'umuntu harimo umusemburo bita prolactine. Hariho abategarugori bashaka kubona amashereka menshi anizana kandi wenda batari mu gihe cyo kubyara. Ibyo nabyo ni ikibazo, abo nabo turabafasha ko tukareba aho ikibazo kiri nabo tukabafasha. Nanone hari imisemburo ituma habaho kubyara, nayo iyo yagize ikibazo hari igihe habaho kubura urubyaro cyangwa se gutinda kubyara. Ibyo nabyo dushobora gufasha abafite icyo kibazo. Ubu rero twiteguye gufasha abatugana bafite bene ibibazo, kandi intego yacu ni uko abafite ubwo bibazo cyane cyane bafite nka diabete nabo bagira ubuzima bwiza, kandi turabishoboye. Ni ukutugana tukabafasha. Dusuzuma mu minsi y'akazi cyane cyane kwa kabiri no kwa kane, nubu tuzajya tureba abarwayi baza batugana bita consultation externe, ariko kandi no mu bitaro baba barimo abarwayi, abarimo barwaye uburwayi bundi ariko bafite na diabete cyangwa se barize diabete ariko bakimenya bakaza barembye. Abo nabo iyo bagiye mu bitaro tubafasha umunsi ku munsi. Twiteguye guha serivisi nziza abazatugana bose, kandi twizera ko tuzashyiraho na gahunda kugira ngo tubashe kumenya hakiri kare umuntu ufite uburwayi, tumufashe hakiri kare atarageraho aremba. Murakoze.